kwa papa na mama twatabaye turi bane tuza gusigara turi babiri nge nawe abandi ntago bashoboye kurangiza urugamba Ndori na Ndazaro bombi bari hagati ye na nanjye muri abo bane ni njyewe wari muto urugamba rwararangiye ndetse hazaho n'urw'abacengezi n'izindi ntambara zikomeye zigaragara muri kiriya gitabo Ndariyo yanditse nanone turongera tugira Imana turazirokoka mu gisirikare twageraga imyemerere yo kuvuga ngo ikintu udashobora kurasa ntuba ushoboye kukivura ni imyemerere nk'iy'abakirisitu nko kubona Ndahiro nyine yitwa na kanseri twaravuga ngo kubera ko tudashobora kuyirasa therefore iri out of scope ya capability zacu so muri bibiri mu bihumbi bibiri twaraganiriye kubera ko muri icyo gihe cyose nabo bavandimwe bacu nyine baguye ku rugamba basize abana papa yitabye Imana tutari twanatabara asiga abana bato hari noneho na responsibilities zo gusupporting umuryango mugari ugitahuka mu gihugu kandi ubu inyuma yanjye nyine hari abana ngira ngo mu buhamya mwumvise hari n'abari bazi ko Ndahiro ari we papa wabo kubera ko ari we wabonaga kenshi nawe baje kubona kenshi yanabaye na papa wabo cyane hari rero social responsibilities umusirikare agira turicara nge nawe turavuga ko inshingano dufite zigihari ni inshingano zijyanye n'icyo twari twariyemeje ariko noneho hari n'inshingano z'umuryango ziri sosiyali turabibalansinga dusanga twembi tutaguma mu uniform kuko iyo uri mu uniform hari ukuntu commitment gusaba ko responsibility utazabona umwanya uhagije wo kwita ku bindi bibazo by'umuryango so turicara tureba ibyo bibazo byose bitwugarije abana baturi inyuma barimo n'izo mpfubyi za abo twatabaranye na ndetse n'imfubyi noneho barumuna na bashiki bacu twemeranya ko ari we mukuru kuko iwacu niwe mukuru niwe wari mukuru mu nda ya papa na mama agakurikirwa na nkuringo muri hano twemeranya na njye na Ndahiro ko ari we usohoka mu gisirikare njye nkasigaramo twagiye twemeranya ibintu byinshi buhoro buhoro ariko ubwo Ndahiro nyine yari amaze kunshyingira nanjye narabaye umugabo ndamubwira nti rero ngaho genda dufite umukecuru dufite abo bana bato niko twafashe icyemezo Ndahiro ava mu gisirikare muri 2001 twembi twari captains twarangananga ndabivuga rero bijyanye n'umuhango twarimo uyu munsi muri kiliziya ntekereza ko niba habaho ubutagatifu mu myemerere yanjye bugomba kuba bujyanye no kwemera kwitangira abandi Ndahiro uretse kwitangira igihugu
muri yo decision twafashe yagombaga kwitangira umuryango afata iyo responsibility afite umuryango we ko wa family iri hano ariko dufite n'umuryango mugari tutavuze uhirya yo kwa papa utuvuge kwa data wacu na ba data wacu na ba data wacu na ba masenge na ba masenge nuko nguko rero twafashe icyo cyemezo nitaga igikorwa cy'ubutagatifu mu kwitangira uwo muryango ndahiro yarabikoze niba kera mwarajyaga musoma ingabo hari ibibazo yajyaga bibazwa n'umuntu witwa Kadogo akabaza afande nawe akamusubiza Kadogo ateye icyorezo cya sida kandi ntiyasize n'abasirikare abaza afande aramubaza ati ariko afande atusamahane ati ko twarwanya urugamba tukarasa duhi tukamunesha ati kara kaginga ka sida tuzakagera dute urumva rero naho ngaho ubasha bwacu bwagarukiraga ntitwashoboraga kurasa twarabirasaga bigakemuka afande asobanurira Kadogo ko nta kundi kuntu kari akaginga karaswa keretse kukwirinda ahubwo harimo meseji nyinshi na ka virus ka kanseri rero nako ntabwo twashoboye kuba twakarasa unfortunately karabava miniso ndaheragira ngo arabyemera nta kundi byajya kugenda niyo mpamvu turahanga twavugaga ayo magambo.